nuko FPR ubwayo itabaye strong ari uko igeze ku butegetsi. RPF ubwayo yari strong mbere yo kugera ku butegetsi, irimo abantu narabikubwe b'icabwenge, ifite umutungo abanyamuryango bitanga. Ndibuka za 94 nko mu kwezi guverinoma ya mbere irahira, kwezi kwa karindwi, budget ya mbere yabaye financed by RPF, n'amakoti abaminisitiri bari bambaye FPR yatanze kashi. Ubu bishene ubushize Perezida Paul Kagame arimo kubatuka. Urebye n'igihe imaze ku butegetsi imyaka 30, ukareba defection rate abantu bagiye bayivamo, abantu bake cyane. Iyo ushaka kugana ibibazo by'igihugu cyangwa ibyiza by'igihugu ntabwo uganira amazina. Iyo uganira amazina bagiye kuri operation level kandi igenganira mu buryo buri strategic. Rero ukagerageza umururunge muri runaka yapfuye ikira runaka, ninde warumye undi, ninde wakubise urushyi, iyo ntabwo nakugirayo. Genze bite hagurutse Kigali ahagarara hehe? Oya, yakirwa nande? Oya. Icyo nzi cyo ubuse kuva Kayumba yava muri FPR bari wumva ikintu gikomeye yapfuye na FPR kiri kuri strategic level. Bishobora kuba wenda bitaratangazwa. Oya, ntabwo ari bishobora wenda. Umaze igihe umwumva, amaze imyaka myinshi yaragiye. Ikintu avuga ati cyo nari bwo kwemera rya FPR ni iki. Nako n'ubuvukisi kubaza gusesengure. Go killing people say we yari umusirikare, was he killing birds? Ariko ari ku rugamba nyine abantu barapfa. None abavuga FPR yicara abaye opposition hanini yabivuze, opposition urugero God frustration ya death ya Patrick Karegeya. Ariko ntabwo ari ikosa rya FPR ko Karegeya yapfuye, mu nyumve neza. Nubwo ari ikosa rya FPR ko Kayumba yababaye. Muri FPR uzindahira barahira ngo nugambanira utatira igihango uzafatwe nk'undi mugome wese. None bagufashe nk'umugome, you paid for it, who to blame them? Abagufashe nk'umugome cyangwa we warahiye kubijya? Yego, Bob Mugabe tugushimire cyane kuba witabiriye ikiganiro cya One Nation Radio, ni radio ya diaspora nyarwanda, ijwi rya diaspora nyarwanda. Aba diaspora bansurize sha bajya babeshya ngo barangunda ariko sijya mbabona. Cyane nitwatanze nimero yawe. Apo ngo mwayo n'ubu mbona ngo banumva by secretary ambwira ngo ni ujye usomera ama comment. Ati ngo bahora bayisaba bayikoresha abenshi n'abayifite banyandikira kuri WhatsApp ngo barankunda ngo kandi ibyo by'igifu ntabwo kibisya. Ibyo by'igifu ntabwo ari cyo kinyobora, ahubwo kunkunda se ni Imana yakunze abari mu isi cyane itanga umwana wayo. Gukunda ni ugutanga. Yego, gukunda no gutanga. N'umukobwa nagukunda uzamenye yuko uzabimenya. Bizagendera n'ibyampa. Bizagendana n'ibyampa. Aguha urukundo, akakwitaho, akaguha umwanya, aratanga kugeza naho yemera kuva iwabo akakujya inyuma, akakwiha wese. That's love. Akanakubyarira abana, akanakubakira urugo. Nawe waba ufite izo ziza udafite umugore, uba ufite inzu. Ariko umugore yaje atuma inzu ihinduka urugo.
mugabo arakoze cyane, reka tuganire uyu munsi iki gihugu cy'u Rwanda burya kugira ngo kigere aha ngaha hari benshi babigizemo uruhare, hari n'amapolitiki akomeye yagiye akitangira arakijyana paka kugeza aho kigeze ubu ngubu, hari ibyo bashima, hari ibyo banenga, hari ibyo bivuga ukundi bitewe wenda n'inyungu z'umuntu runaka, ariko kuvuga iki gihugu, kuvuga politiki zikigize ntabwo uzi kwicara hano ukareba ureba ku kibuga cy'indege ukabona indege zibyagiye, ukareba stade Amahoro y'icyerekezo, uyu ni umusaruro w'imiyoborere myiza, ukareba imiturirwa, ukumva akayaga kari i Kigali, ukareba imihanda ikeye, abantu barakeye. yego, ahubwo no mu kiganiro aya mafoto We are doing great, actually we are doing good, we are doing good. Ukabona ama etaje amwe arimo kurabya ku manywa, ibirahuri bikubita mu maso. yego, we are okay, we are okay. yeah, okay. Ukabona ahantu ngaha twicaye, ukabona Kigali Universe, hariya tuzajyayo maze na kameramani azamerekeze. Kigali Universe ni Las Vegas ya Kigali rwose. Uzi hariya iriya nuza, iriya rompo twitaga kwa Prime Minister, niyo ifite itapi, niho njyayo bwirukaga gahazenguruka n'inshuro 5 nkagorora imitsi mu mihanda imeze neza. Nashaka nkakomeza n'imodoka nkajya mu rugo, cyangwa nkageza ibirenge nkagera mu rugo at any time. Nkabashobora kugenda i Kigali na saa 9 z'ijoro, ntawumbaza ngirangamuntu ngo ese urajya he, urinde, uri iki. That's Rwanda for me. U Rwanda ariko rwari inzozi, ntabwo ariko rwahoze. Of course. Twageze inanga, igihugu cyose cyuzuye imirambo kuba biciye ngo kuko ari Abatutsi. Abandi abacitse ku icumu bari aho, bari very miserable. Twe duhari Abanyarwanda tuhasaze batwita Abaganda, ahandi igihugu cyose cyuzuye amakambi y'impunzi. Ibintu byose ubona bidafite ijyana, wibaza uti iki gihugu kizabaho? Sogera kiba igihugu gifite n'ijambo, tureke n'ijambo mu biyaga bigari cyangwa se muri Afurika, tuzaba igihugu byibuze aho Umunyarwanda ashobora kugira icyizere cy'ejo hazaza. Ubwo kigeze, ntabwo twiyubatse gusa muri bintu by'ibikorwa remezo. Ureba iyo ujya i Gahanga yose imaze kubakwa, ukarenga ku Mugendo ukajya i Bugesera yose irubakwa, kandi amazu meza by the way. N'Abanyarwanda kwiyumvamo icyo cyizere cyo kubaho, bakanakora, bagashobora kubaka inzu nziza. Buri wa gatandatu ni mariage, hariho uwa gatandatu utaha uri groupe zigera ku 8 zizakorera ubukwe at one day. Nabyo kandi bafite icyo bisobanura. Of course. Abantu buriya reproduction y'abantu ijyana bitewe n'icyizere bafite, hamwe how life is changing for them. Rwanda rumaze kugira ijambo muri Afurika, i Buraya ntabwo kigenda ngo utange pasiporo y'u Rwanda kuvuga ngo Rwanda, where is Rwanda? Oh yeah, everybody knows Rwanda. Paris Saint-Germain iramamaza u Rwanda, Arsenal iramamaza u Rwanda. Ni gute se wavuga ko utaruzi? Byaba ari uko rwirengagiza. Nawe wakwirengagiza ntibyashoboka. Ibyo byose usobanuye, hari impamvu biba byaragezweho. Iyo byaragezweho nuko Abanyarwanda bagize ubuyobozi bwiza, bakishyira hamwe bakubaka igihugu cyabo. Yego, kuvuga ubuyobozi bwiza mu Rwanda, kuvuga ubuyobozi bw'u Rwanda muri iyi myaka yatanze umusaruro w'ibi ngibi, ntabwo wagenda utavuze FPR Inkotanyi, kuko niryo shyaka ryahagaritse jenoside yakorewe Abatutsi rinyujije mu ngabo zabo za RPA, ndetse zitangira na process kuko abinganirije mu kiganiro cya kare yo kongera gushyiraho amavugurura mu nzego z'ubuyobozi no mu nzego zitandukanye, kubaka igihugu bubatse,
igihugu bubatse cyubakwa. ikintu cyitwa gutekana, umunyarwanda aratekana. Reka tuganire kuri mindset cyangwa ideology ya RPF. Niki cyabafashije kuba so strong, kuba ishyaka rikomeye ryubashywe yewe rinatinywa niyo abarirwanya barivuga, ubona ko barivuga batavuga nk'umuntu usanzwe, bavuga nk'umuntu batinya. Nuko FPR ubwayo itabaye strong ari uko igeze ku butegetsi. RPF ubwayo yari strong mbere yo kugera ku butegetsi, irimo abantu narabikubwe b'icabwenge, ifite umutungo abanyamuryango bitanga. Ndibuka za 94 nko mu kwezi guverinoma ya mbere irahira, kwezi kwa karindwi, budget ya mbere yabaye financed by RPF, n'amakoti abaminisitiri bari bambaye FPR yatanze kashi. Abaganga twari dufite muri iki gihugu muri 94 dufata ubutegetsi bari abaganga b'abasirikare baturuka muri RPF, abarimu, ibintu byose, igihugu cyarabaye umusaka. So RPF was organized and was a strong party. Maze kugera ku butegetsi iriyubaka, iri ku butegetsi uriyubaka, ishyaka ririyubaka, ariko rikomeza ya doctrine yabo y'ibyo bemera: ubumwe, umutekano, kurwanya amacakubiri, jenoside no kurwanya jenoside, imibereho myiza y'abaturage. Bumvise n'ubushize Perezida Paul Kagame arimo kubatuka, twebwe abayobozi murashisha abana b'abanyarwanda bakirwara bwaki, mwe murashisha abana b'abanyarwanda barwaye bwaki. Urumva icyo ni ikintu gikomeye cyane, ikintu gikomeye cyane cyane. Reka wowe muyobozi ntukeneye gushisha abo uyobora bamerewe nabi, bakagombye ko bigutera ipfuno, bakagombye kubareba nawe ukagira isoni, ahubwo wakwishimiye yuko abo uyoboye noneho bamerewe neza. Hanyuma FPR iriho ifite mindset ikomeye cyane, yanayifashije kandi bwa bumwe FPR yazanye buri muri bo nabo bwaba bashyize hamwe. Urebye n'igihe imaze ku butegetsi imyaka 30, ukareba defection rate abantu bagiye bayivamo, abantu bake cyane, kandi nabo wabona abayivuyemo it's not a problem of ideology, ikibazo cy'imikoranire. Ikibazo buriya mu bibazo biri institutional challenges ziva ku bintu bibiri. Donc hari uburyo bubiri. For instance, if you run a company, uri umuyobozi w'ikigo, hariho abakozi bari ku rwego ruri managerial level, abo nibo bashyiraho strategies. Hari abayobozi baba bari kuri operation level, abashyira mu bikorwa za strategies. Yo ikibazo kitabaye, aba strategist bagiranye ikibazo ngo wumve yuko bafite strategies zitandukanye, ikibazo kikaba muri operation level. Operation level abakozi iyo bagiranye ibibazo cyangwa bakananirwa n'ikigo, nta kibazo. Ariko ikibazo iyo kibaye kuba strategist at a strategic level, ikibazo kiravuka. Iyo urebye abantu bagiye bava muri FPR bavuyeyo at the operation level, niyo bavuga ibibazo byabakuyemo ntabwo biri ibibazo strategic, ni ibibazo operational. Ibyo rero kubishyira mu Kinyarwanda simbizi, niho audience yawe nishaka Ikinyarwanda cyane. None reka gusobanurira ubundi ariko dusobanure kuri ibi ngibi dushyiramo n'amazina kuko turabazi aba bantu. N'amazi by'amazina kiretse n'inyasitaraho, ntabwo mba naje kuganira amazina.
iyo ushaka kugana ibibazo by'igihugu yego cyangwa ibyiza by'igihugu ntabwo uganira amazina. Iyo uganira amazina wagiye kuri operation level kandi igiye nganira mu buryo buri strategic. Rero ukagerageza inkuru njye muri runaka yapfuye ikira runaka, ninde warumye undi, ninde wakubise undi urushyi, iyo ntabwo nakugirayo. Genze bite hagurutse Kigali ahagarara hehe? Oya yakirwa nande? Oya icyo nzi cyo kampani bifite izo nzego. Operation level abantu bashyira mu bikorwa imirongo, strategic level ku bantu bagena imirongo. Yego FPR ntabwo iragira abantu batandukana nayo bari mu bagena imirongo. Abantu benshi batandukana nayo bari mu bashyira imirongo mu bikorwa. Ako nubwo uri kwanga kuvuga amazina, twabonye abantu bari bakomeye muri FPR bari bari ku rwego size ko uri bwo kumva kwazi iki kintu ubwira mbere yuko ugira ukagira amazina. Ntabwo ari kukwiruka, ntabwo ndi burivuga izina, ariko hari abantu benshi bari muri strategies za FPR. Urugero Kayumba Nyamwasa ntabwo yigeze wese yubakaga ye strategy ya defense infrastructure niyo muhaye akazi. Ariko muri izo infrastructure za defense yagiraga, kuko ntabwo aba ku rwego rwo kuba chef d'état major tari muri strategy z'imiyoborere y'igisirikare cy'icyo gisirikare. Nidukiraho amechief n'umukuru w'igihugu. Urakoze cyane. hari abanagisha inama, abagisha inama nibo bari kuri strategic level. Niya gukuraho ntabwo baza kukugisha inama. Inama ikorwa n'abari kuri strategic level. Ubuse kuva Kayumba yava muri FPR bari bumva ikintu gikomeye yapfuye na FPR kiri kuri strategic level. Bishobora kuba wenda bitaratangazwa. Ntabwo ari bishobora wenda. Umaze igihe umwumva, amaze imyaka myinshi yaragiye. Ikintu avuga ati cyo nari bwo kwemera rya FPR ni iki. No kuvuga imirongo ya FPR arayemera. Yenda abakora mu mikoranire niho habaye ikibazo. Hako mu interview yatanga avuga ko atemeranya n'imikorere ya FPR uburyo ikora ibintu. He said ko killing people batahuje ibitekerezo, abantu bataba ba opposition. Urugero avuga ni bande cyangwa uri uramuvugira? Ntabwo ndi kumuvugira. Urugero avuga ni bande? Muri interview yatanze muri Untold Story ya documentaire yabaye band hano mu Rwanda. Yavuze ati RPF ikora ubwicanyi buri Syria. Buri Syria gute se? None se yabaye ame chief anayobora, by the way Kayumba yayoboye ubutasi bwa RPA. Umuntu wari muri operation gusa, nta strategic ari. Umuntu wari kuri icyo gihe kuri strategic yari dugute. Anyways, nje ntabwo ushaka kudivitinga mu murongo wawe, wowe ukomeza tubwire. Ndashaka ko avuga ati imirongo ya FPR tuvuge ijyanye ku mibereho myiza y'abaturage ntabwo babikora gutya. Nyamara jyewe nemera ko byakorwa gutya. Ibijyanye n'ubumwe bw'Abanyarwanda biba bikora gutya, babikora batya. Ariko harabura bw'ikintu kigenda bikora gutya. Ibijyanye n'umutekano w'igihugu bakora batya, ariko jyewe numva bikwiye gukorwa gutya. Ibijyanye n'ubutabera FPR bikora gutya, jyewe nifuza ko byakorwa gutya. Atubwira imirongo migari. Igihugu ntabwo cyubakwa who killed who. Igihugu cyubakwa n'imirongo migari. That's what we call political ideology. Wemera iki kuri FPR n'icyo utemera? Yego. Political ideology. Icyo atemera ya FPR at the strategic level ni iki? Ni ikihe kibwire? You are the one bringing this subject. You should be responsible. Kubaza gusesengure. Go killing people say we yari umusirikare. Was he killing birds? Ariko ari ku rugamba nyine abantu barapfa. None abavuga FPR yicara abaye opposition hanini yabivuze. Opposition urugero God. Frustration ya death ya Patrick Karegeya. Ariko ntabwo ari ikosa rya FPR ko Karegeya yapfuye. Mu nyumve neza. Nubwo ari ikosa rya FPR ko Kayumba yababaye n'abandi. Umurikire neza. Ni ikosa ry'upfa ni ikosa ry'ubabara.
uzi abantu bagiye muri FPR, uri muri FPR? ishyaka ryanjye ngomba kurigumana ku mutima wanjye. Ishyaka ntabwo riba ku mutima maze Ntabyo nkubwiye. ryose rigira headquarter. Muri FPR uzindahira barahira ndayizi. ngo nugambanira utatira igihango eh uzafatwe nk'undi mugome wese. nudi bagufashe nk'umugome, you paid for it, who to blame them? Abagufashe nk'umugome cyangwa we warahiye kubijya? Who should be blamed? Reka tuvugisha ukuri, who should be blamed? nuwemeye kurahira bidashoboye kuzuza. You see? So bagufashe nk'umugome nyine bagikemura nk'umugome wese. So who should be blamed? ahubwo indahiro yaroroshye kera banza ari Uzaguca igihanga kera. So who should be blamed? None si ibyo se, is that a political ideology? winjiye mu ishyaka ariko ushaka kwemera ideology zayo Urayemera kandi wemereye kujya urayemera until you have issues at the operation level. Wajya the other side nushake yuko witandukanyije nabo, nushake yuko bagufata nk'umugome ahubwo bagufata like a friendly force. That's not true. That's not how it works. nta nubwo banagufata nka negative force, bagufata nk'umugome. FPR is a political military institution. Political military institution. Yes. Indahiro iri very clear. You go unyuranya nabyo, you pay for it. Bangu ni ibintu wakagombye kubuzi mbere yo gufata. Nuri se barahira ibiki? Uri umukuru wujuje imyaka y'ubukure. Urengeje imyaka 18 ugiye mu ndahiro. Ntabwo wumva icyo bivuga. Who should be? Ikiriyo mpamvu navuga yuko ikibazo ari icya FPR, ntabwo nemera ko ari icya FPR. I agree with you, aho ndabyemeye kuko wiyemeje ibintu udashoboye. Cyewe nemera n'abantu bari muri FPR bagera ibintu yenda aho batori bwo kumva bakiyicarira, they live their quiet life kuko ntabwo bashaka kuba treated nk'abagome bose. Wavugaga ko yari ari kuri strategic level, ubwo niyo ndahiro ari mu bayishyizeho. Of course. Urebye neza ikiganiro kirarangiye. Ariko ntabwo utambwiye operations ni izihe bano bantu batumvise bikabasanga hakurya y'imipaka bahinduye imvura. Bahinduye imvugo. First of all, President Paul Kagame. Okay? Ni chairman wa FPR Inkotanyi. Ariko ni n'umukuru w'igihugu. Iyo akubwiye ibintu nimuhuze akagukora ku butegetsi, akagukora ku mwanya uriho, bibazwa abanyarwanda bose se? Is that Mugabe's problem? Biri no munsi abifite n'ububasha n'ubushobozi kubikora. He has a prerogative freedom to do that. Niwe abanyarwanda batoye, ntabwo bigeze. Nubona afande Mubarak Muganga, ndamubona niwe CDS. Okay? Ako nta munyarwanda umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda, CDS ntibivuze. Ariko nta muntu, nta munyarwanda uratonda umurongo ngo agiye gutora Mubarak. Uwamushyizeho ni commander in chief wa RDF, Rwanda Defense Force. Umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda. Niwe ufite prerogative authority yo kumukura. You get the point? Niba mukuyeho nagira ikibazo ngo se Kagame ngo President Paul Kagame yaba yapfuye, nyakubahwa mukuru w'igihugu yaba yapfuye iki na Mubarak Muganga. Ibyo ni ibibazo biri operation. Ariko hano we analyze aya makosa Mubarak Muganga ashobora kuba yakoze yamukuraho. Ese kuki wumva ko ari n'amakosa kumukura? Sawa, ni strategy noneho ushobora gusanga wowe niba guhaye umwanya Abdullahi ngaguha umwanya nareze ngabona udafite muri uyu mwanya, ahubwo
icyiza ni uko nakugira meya, niba nakugize ame chief nkaza gusanga utabishoboye neza, byaba byiza yuko waba governor wa Eastern Province. Ikibazo kiri ariko we go beyond where? we go beyond tukamenya tuti kuki bibaye muri iki gihe, havuyeho uyu ese yari afite iki, tugahuza utudomo nk'uko abivuze. Mbere yuko duhuza utudomo, the man who recruits them ajya kubashyiraho nta terms of reference ufite. Yego. Jewe bibara like jewe mfite timu yanjye nkorana nayo, nijya umenya ngo uyu muntu byaba byiza akoze ibi, uyu byaba byiza akoze ibi. Urumva, niba Mugabe kugira ngo mbe nicaye hano binsaba umukwaferi unyogosha, binsaba uw'ishati, binsaba ipantaro kubisa neza n'inkweto. Sintekereza yuko umuntu usuzuma ko urukweto rwanjye ruri ku murongo ari we usuzuma ko ari nawe unyogosha. Abo mbakoresha uko mbihisemo prerogative, ububasha mfite bwo gushyiraho timu ituma nsohoza ibyo abanyarwanda bashinze. Iyo mbonye utamereza result nagushyira ahandi. Ababikurikira cyo naguhaye amapeti cyangwa se ngakugira minisita, naho waba ugaragara kurenze, nume result nakugira meya. Ababibona baba bareba ko nakudimotiza, ariko njye mbazi ko nibwo kubaka itimu yanjye bitewe n'ahari icyuho. Ariko natwe abasesenguzi nabo twinjiriramo tugatangira kureba amakosa ashobora kuba yarakoze mu minsi ishize, ashobora kuba akuvanye kuri uwo mwanya. Yego, ibyo ngibyo byo niyo mpamvu utazasanga mu biganiro nk'ibyo. Njyewe mba ndeba imirongo migari y'igihugu, ariko ibyo uko umuntu apanga itimu ye ngo yamudimotize, ushobora gusanga urugero akarere, reka ntabwo urugero rw'akarere yenda ka Burera gafite ikibazo gikomeye mu gihugu, uburyo byaba ngombwa ko kayoborwa na generali, meya agamugira generali. Ikibazo kiri aho ngaho tubereba icyo kibazo gihari. Ese ni akarere ka mwebwe rimwe mushinzwe kujya kureba, ariko njye mbazi yuko timu ye uyu ayubaka bitewe na manifesto ye n'ibintu ashaka kugeraho yemereye abaturage. Ariko se Mugabe, nk'ubu ngubu hari ibibazo by'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kubifatanya na FDLR. Nk'ubu ngubu akarere ka Rubavu gahawe umujenerali n'urugero, ubwo ntacyo wahita uhurizamo kuvuga uti ni ukugira ngo hano hantu harindwe mu buryo bwa gisirikare kuko umwanzi ashobora kwamenera? Ubundi se bikereye umuyobozi wa gisirikare kugira ngo hacungirwe umutekano? I don't think so. Actually n'impamvu akenshi ubona nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame ashyiraho akenshi abasirikare mu myanya ya leta, he's looking for efficiency. Buriya abasirikare bari efficient. Niba umubwiye ngo nzanira isekuru n'umuhini, arazana isekuru n'umuhini ntafu wamutumye. Uriho urumva? Niba uvuze uti ndashaka iki kigerweho, agikora exactly nk'uko wagisabye, ntabwo arenza nta nubwo ajya munsi. They take orders, bafata amabwiriza. Icyo ndi kukubaza hano nko muri Mozambique n'urugero, ngo n'urugero rw'ibyabaye, iyo hafashwe ambassador hakoherezwaho umuntu wahoze muri force retired Kano akajya kuba ambasaderi w'u Rwanda muri Mozambique, ahantu u Rwanda rufite ibikorwa bya gisirikare. Ntaho biba bihuriye, ntabwo bifite aho bihuriye, kuko hari operation y'ingabo z'u Rwanda aribwo gukora Mozambique, kandi hari support bagomba gukomeza gusapotinga forces za Mozambique, ariko mu buryo bwa umuntu uri familia uwo abasirikare bari buvuge akumva kumva nicyo bashatse kuvuga. Strategic interest. Haba hari inyungu zindi zihari. Muga none se njyewe uri kumbwira uti
RPF is so powerful. I agree it is. Ifite na politike nziza. I agree it has kuko urebye ku musaruro birahari. So if ifite politike nziza ikaba na powerful, why does it have enemies? ariko wowe ni gute wumva politikare wategeka imyaka 10, 20, 30 ntugire umwanzi kiretse utazi ubutegetsi icyo ari cyo? Ni ukuvuga hari abandi bashaka ubutegetsi, wewe warababujije, baragutinya, bamwe barashaka kukurwanya bikabananira, abandi barashaka kunyura mu nzira ya politike bikabananira. Ikibazo mfite ntabwo ari uko n'icyanangaza, ntabwo ntekereza ko hakwiye kubaho ishyaka ritagira abanzi cyangwa se abandi bahanganye. Iryo ntabwo aba ari ishyaka, aba ari umutwe wa gisirikare, kandi uwo mutwe wa gisirikare nawo ukoreye buriya se utekereza yuko buriya Israel na Hamas babanye neza? Interest, haba hari inyungu zindi z'abantu baba bashaka. Hanyuma urasesengura ubona n'ibintu ukuntu bimeze. How do you see Rwanda in 5 years? How do you see FPR leadership mu myaka 10-20 iri imbere? babanje uvuga 5 ugejeje ku 10 ugeze kubajije u Rwanda kwanza, yego nyuma nkubaza 15 ya FPR. U Rwanda rwo narwumvise siko bwakurusubiraho, ariko iyo buri utangiye ko dukora prediction of 5 years, 10 years, 20 years, biba bitandukanye cyane. 5 years u Rwanda ruzakomeza uko ruri rutera imbere mu bukungu no muri politiki. 10 years tuba dushobora kubona impinduka kubera ko urubyiruko rurimo kuzamuka mu myanya ya leta, tuba tumaze kumenya imikorere yabo n'igihugu tuba dufite in 20 years. Urubyiruko rurazamuka mu gisirikare na polisi, mu myanya ya leta ndetse no mu myanya ikomeye FPR Inkotanyi. We are watching them. Turiho turahereza a baton ku bana twabyaye. Turareba baritwara bate mu bucuruzi, mu mutekano, baritwara bate mu buyobozi, ese mu nshingano z'ubuyobozi babahereza. Niyo mpamvu ubona utyo ukabona umwana wavutse za 2003 cyangwa za 1998 ariho araba minisita. Abo bose turiho turareba barajyayo, ubwo tuba dushobora gupredikitinga in 20 years tuba tugeza, kuko it's a transition. Rwanda will be in transition. Yeah, in 10 years. Hari umwanditsi ntibuka neza izina, ariko inyandiko ye nyikubwira usanga umwibuka yaranditse ngo ibihe bikomeye birema abantu bakomeye bagakuraho ibihe bikomeye, noneho ubwo bagashyiraho ibihe byoroshye bikongera bikarema abantu bari aho ngaho bashobora kugarura bya bihe bikomeye. Iyo urebye mu Rwanda ubona ariyo history, hari ibihe bikomeye byaremye abantu bakomeye bakuraho ibihe bikomeye. Turi mu bihe by'amahoro byiza. Ibi bihe by'amahoro yego byaremye urubyiruko rwinshi rworoshye, ariko mu rubyiruko harimo urukomeye. Iyo ubona umwana ari muri Canada yarangiza ise n'umuzungu, nyina n'umunyarwandakazi, akiga afite akazi keza, yarangiza akavuga ati genda ashaka kujya mu Rwanda kuba umusirikare, akaza agasiga byose akita ku mutekano w'igihugu. Abantu bakubera cyane, ubona abana birukanka bose bageninga igisirikare. Igisirikare is not a simple job, nta nubwo aba ari inyungu zawe, uba wagiye ku mutekano rusange w'igihugu. Uwo muntu akijyamo ari uko atekereza igihugu. Ukareba abagenda abana b'abasore bari muri za ambasade bakora imirimo itandukanye ya diplomasi, ibintu byagirira igihugu akamaro. Abantu yego, ntabwo iyi generation dufite ifite abantu bari committed nk'abo twari dufite muri za 90, kuko 90 natwe commitment yacu ari ishingiye ku bibazo twari dufite icyo gihe, byatumye ibihe twari turimo by'ubuhunzi birema strong people. Ariko ubu nanone niyo mpamvu muri encadrement ya FPR Inkotanyi
n'abandi banyarwanda, kandi twe kubirebera gusa mu ishyaka. N'u Rwanda rugomba kubyara abanyarwanda, buri mu ngo, buri rugo rufite umwana w'umusore n'inkumi, bakabakundisha u Rwanda, bakabigisha kwitangira no gukora inyungu z'igihugu. Ni byiza ko dukira, ni byiza ko dutera imbere, buri muntu ku gihugu ku rwego rwe, ariko biba byiza ko igihugu gitera imbere, tukareba umutekano wacyo, tukareba threats ziri regional cyangwa se global threats, tugakompitinga mu rwego rwa science, tukareba urubyiruko rurimo kwiga ibintu bijyanye na AI, tukareba abaganga, tukareba ibintu bitandukanye. Hari mu gusoza advice ushobora gutanga ni iyihe? Kuko twabonye ama empire menshi arisinga nyuma agaforinga, tuza kubona n'abandi noneho barisinga bakaguma hejuru. So what advice can you give to the ruling party here in Rwanda ku buryo ikintu bagomba kwitondera cyangwa bakisanga baguye mu makosa ameze nk'ayaguyemo n'abarayizinze nyuma bagaforinga? Ntekereza ko ari ukumanaginga ama transitions from one generation to another. Elaborate. Ndabikubwiye, ariko hariho generasiyo y'abasaza, hariho na generasiyo twaje turi batoya, hariho generasiyo y'abana bavutse turi muri iki gihugu, bari bwo gutransitioninga bajya mu myanya y'igihugu n'umutekano n'iki, kumanaginga izo transition, uburyo ishyaka riri ku butegetsi rikomeza rigira amaraso mashya ariko bakaguma kuri their political ideology. Icyaka ni ugukomeza kubaka ubumwe bw'abanyarwanda. Icya gatatu ni ukujya muri kugira tolerance. Tolerance ni ijambo riri vague. Tolerance kuki? Ku bantu batumva kimwe nabo, tugashobora kumenya umuntu utumva kimwe, utari muri FPR, utumva kimwe nayo, ariko mu gihe ashobora kuba ari umuntu ukunda igihugu. Are they able to understand that person? Bashobora kumwihanganira, bo ubwabo se bafite ubushobozi bwo gukomeza ibiganiro, kubaka tolerance and strong justice. Ubutabera bukomeye, urwego rw'ubutabera rukomeye, gukurikiza amategeko, rukurikiza amategeko kandi rwigenga mu myanzuro yarwo, imanza ziba zikaba na any other influence. Ibyo byonyine iyo abaturage babonye umutekano, bakabona ubutabera, iyo babonye umutekano, ubutabera, bakagira n'ubuyobozi bwiza bw'umuntu utabazanamo akajagari, abaturage bonyine batera imbere, kandi iyo bateye imbere igihugu gitera imbere. Exactly. Muga, ndagushimira cyane. Urakoze cyane. Wakoze cyane nawe.